Umugore rero Iyo yatannye, w'ubwenge. umugabo yamukosora ate? Umugore yatannye, umugabo kugira ngo amukosore ni ikiganiro, ni ibiganiro gusa. Burya abantu bashaka kunkubita, kunyumva nabi no kundeba igitsure. Ni ukuri, nemera ko abagore bafite ubwenge. Si bose, nk'uko n'abagabo bafite ubwenge, ariko si bose, sibyo? Abagore badafite ubwenge si bose. Nemera ko abagore bafite ubwenge, ariko si bose. Nemera ko abagabo bafite ubwenge, ariko si bose. Nemera ko hari ibyo umugabo yakora n'umugore akabikora, ndetse hari n'ibyo umugore yakora kurenza umugabo kandi biri mu nshingano z'umugabo, sibyo? Ntureba, tuzi ko kubaka ari iby'abagabo, ariko hashobora kuvumuka inginiya w'umugore akubaka ibikomeye byiza neza cyane kurusha inginiya w'umugabo. Yego, hari ubushobozi tubaziho pe. Dushobora kuvumbura umupilote w'indege z'intambara w'umugore akarwana neza kurusha. Hari n'intwari z'abagore zihari, reka wijya kure. Yego, ndemera neza rwose. Ariko noneho ndagaruka, umugabo mu rugo agomba kurusha ubwenge umugore, atari ukumuhenda ubwenge. Ntabwo mvuga kumuhenda ubwenge. Ariko nabwo ni ubwenge. Kuko ugomba kwicara muri urwo rugo rwawe, ukagira ubwenge burenze ubw'umugore, ugashyiraho wa muyoboro navugaga urugo ruzagenderamo. Ubwo nutawushyiraho, umugore akawushyiraho, urayoborwa tayari. Ubaye umurongo muzima, nta kibazo. Ariko ubundi umugabo aba akwiye kugira umwanya wo gutekereza, akarusha ubwenge umugore, noneho byose bikazagendera muri wa murongo cyangwa se wa muyoboro umugabo yashyizeho. Yashyizeho. Kandi bikaba byiza bawuganiriyeho bombi. Ntabwo umugabo ashobora gutekereza ibintu byose neza Ijana ku wenyine. ijana. Bashobora no kubiganiraho, akagira aho bagenda bakosora, noneho bakazagenda muri wa muyoboro bombi bawumvikanaho cyangwa se bawusobanukiwe rwose. Umugabo unyumva afata akanya atekereze ku rugo rwe, aruhe icyerekezo uwo muyoboro, abana bawugenderemo, umugore awugenderemo, n'umugabo wawutekereje awugenderemo. Tujya twemera. Kandi na mbere yo kugira ngo awuzane, wenda awuganireho n'umugore, bagende bahana ibitekerezo. Ni gutyo byumva. Akwiye rero kumuhana umugore yateshutse, akwiye kumwereka ko wateshutse, wavuye muri wa murongo twiyemeje kugenderamo. Garukiraho, sigaho, garukiraho, ariko akamuhana mu rukundo.